Pause, turi ku isi guys, ba witonze. Nyuma yo gukora break up cyangwa kuva muri relationship n'uwo mwakundanaga, ubuzima burahinduka cyane. Gusa ibyo ntibisobanuye ko ubuzima bwawe burangiriye aho. Nawe uri kunyumva, birashoboka cyane ko byakubanye ihurizo, kwiyumvisha ndetse no kwakira ko mwakundanaga mutakiri kumwe. Bwira mugenzi wawe muri kumwe ngo turi ku isi. Uhita ugaruka nkubwire ibintu bitanu by'ingenzi usabwa gukora nyuma yo kurekana n'uwo mwari muri kumwe mu rukundo. Ikintu cya mbere, emera ukuri kw'ibyabaye. Nshuti yanjye, kubabara, kurira cyangwa kugira agahinda, ibyo ni ibintu bitubaho mu buzima bwacu bwa buri munsi kandi bishobora guterwa n'izindi mpamvu zitandukanye. Ukimara gutandukana n'umuntu, ushobora ko mudashaka kuvugana n'abandi bantu benshi cyane muri iyo minsi, gusa genzura neza amarangamutima ntibibe iby'igihe kirekire, kubera ko kwakira uko umeze ni intambwe ya mbere yo gukira igikomere ufite. Icya kabiri, komeza wubahe agaciro kawe. Abenshi nyuma yo kuva mu rukundo duhita twigunga, tukumva ko nta gaciro dufite, ariko iyo ni imitekerereze mibi cyane. Iyo ni imitekerereze mibi ikomeza kugukurikirana bitewe n'amarangamutima. Kuba uwo mwakundanaga agusize ntibigutere kwiheba ngo wumve mbese buri munsi wahora wigunze kubera ko utakiri kumwe n'uwo wakundaga. Urugero, niba wari ufite impano yo kuvuga neza cyangwa kwiga ibintu bishya, komeza uziteze imbere, ureke kwigunga. Ntugire ikintu na kimwe kiguca intege kubera uwo muntu. Icya gatatu, ikosa rikorwa na benshi ni ukwiyibagirwa nyuma yo kubabazwa n'abo bakundaga. Gerageza witeho mu buryo bw'umubiri ndetse no mu bitekerezo. Urugero, hano ushobora gutangira gukora siporo za hato na hato ndetse ukarya na bimwe mu biryo ukunda. Bikaba akarusho wafashe umwanya wo kubyitunganyiriza, mbese ukicara ukavuga uti uyu munsi ndatunganya ibyo kurya ibi n'ibi, noneho ukaza kubifata, mbese umeze neza cyane kandi ubyishimiye. Ibyo byose nubikora bizakugabanyiriza stress, ahubwo bikongerere imbaraga za buri munsi. Icya kane usabwa gukora nyuma yo kurekana n'uwo mwari muri kumwe mu rukundo, gerageza uhuze n'inshuti zawe muganire, ndetse n'ibikunda mwabonye umwanya uhagije mujye no gutembera. Ikindi ukwiye gushyira imbere ni umuryango wawe. Aho gukomeza utekereza ko hari uwo mwarekanye mu rukundo, wakicara ukaganira n'umuryango wawe mukiga imishinga yabateza imbere. Icya gatanu ari nacyo dusorezaho, gikunda gutsinda abantu benshi. Gerageza ukitaho iki kintu ngiye kukubwira. Irinde gukomeza kumuhamagara cyangwa gukurikirana buri kintu ashyira ku mbuga nkoranyambaga. Urugero, hano ushobora nko gufata icyemezo cyo kudakoresha WhatsApp cyangwa Instagram mu gihe gito cyane. Gusa aha wabikora mu gihe kubikoresha bigutera kumutekerezaho cyane. Ndavuga wa wundi wita ngo wakundaga cyangwa mwari muri kumwe muri relationship, ariko igihe cyageze birangira buri wese agiye. Gerageza urebe neza niba imbuga nkoranyambaga kuzikoresha bitari kugutera kumutekerezo cyane. Nubona biri kukwafigita muri ubwo buryo, ugabanye gukoresha imbuga nkoranyambaga mu gihe gito cyane, kuko ibyo bizatuma ugenda umwibagirwa gake gake. Tuzakomerezeho ku bindi bintu wakora nyuma yo kurekana n'uwo mwari muri kumwe mu rukundo, kugira ngo ubuzima bwawe bukomeze bumeze fresh cyangwa se bumeze neza cyane. Dusana imitima y'abantu, tuganira n'ubyifuza, tugashyira ukuri ahagaragara, tukita ku mpano yawe, tukaguhuza n'abafana, inshuti ndetse n'abavandimwe bawe. Ni buri weekend hamwe nanjye BYT, binyuze mu kiganiro Ukuri Kose Vibes. Waba uri umukobwa cyangwa uri umuhungu, tinyuka, urashoboye. Ubyifuza watwandikira cyangwa ukaduhamagara kuri 073 49 57 64 5, ukaza tugatangirana iyi weekend dufite vibes.